Nongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu. Ubuntu n'imbabazi Imana itugirira, reka dukomeze tubyishimire, dusoma Bibiliya twumva icyo Bibiliya ivuga, kandi turushaho kuva mu bwiza tujya mu bundi, atari twe tubyishoboje, ahubwo Umwuka w'Imana, Imana yaduhereye ubuntu, akomeze nyine adusobanurire byose, kandi niwe ukomeza kudutunganya kugeza ku gihagararo cya Kristo. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe amagambo nahaye umutwe uvuga ngo yaduhinduranye bazima na Kristo. Yaduhinduranye bazima na Kristo. Ni amagambo aboneka mu Baefeso igice cya kabiri ku murongo wa kane. Abaefeso igice cya kabiri umurongo wa kane aravuga ngo ariko Imana kuko ari umutunzi w'imbabazi yaduhinduranye bazima na Kristo. Ariko Imana kuko ari umutunzi w'imbabazi yaduhinduranye bazima na Kristo. Mbese uri muzima. Duhera aho ngaho. Wibaze, nibaze, buri muntu wese arebe niba ari muzima. Uri muzima. Wahinduranywe muzima na Kristo. Ku Mana uri muzima. Ku Mana uri muzima. Pawulo hari ahandi yavuze aravuga ngo twari dupfuye tuzize ibyaha byacu. Twebwe abari bapfuye tuzize ibyaha byacu. Hari n'ahandi yavuze ngo ubwo twari dupfuye tuzize ibyaha byacu, yaduhinduranye bazima na Kristo. Yaratuzuye. Mbese warazutse? Warazutse? Cyangwa utegereje wa muzuko w'abapfuye, wa muzuko rusange, wa muzuko uzabaho ku munsi w'imperuka? Wahinduwe muzima. Imana yaguhinduye muzima. Cyangwa uracyapfuye mu maso y'Imana. Imana ntikubara mu bo ibara. Mu by'ukuri kuba muzima, umuntu agirwa muzima n'uko yizeye Yesu Kristo. Umuntu aba muzima ariko kubera ko yizeye Yesu Kristo. Abaefeso igice cya kabiri bavugamo ibyo gukizwa n'ubuntu. Gukizwa n'ubuntu. Nta mirimo umuntu akora, nta gukiranuka umuntu yakiranuka, nta kuntu umuntu yasenga cyangwa se nta kuntu umuntu yakwitwara ngo ahinduke muzima mu maso y'Imana. Ni Imana yonyine yaduhinduye bazima, kandi yaduhinduriye bazima rimwe na Kristo. Igihe yazuraga Kristo, igihe Yesu Kristo yazukaga mu bapfuye, twari tuzutse. Niho kwizera kwacu kwakagombye kuba kwerekera. Twagombye kuba twizera ko Imana yamaze kuduhindura bazima. Bavuga ngo namwe yarabazuye, mwebwe abari bapfuye muzize ibicumuro n'ibyaha byanyu. Yenda tuzashaka umwanya ibintu tubitandukanye. Hari ibicumuro n'ibyaha biratandukanye. Ibyaha ni ibyazanywe na Adamu. Ibyaha ni bya bindi byinjijwe mu muntu na Adamu. Ni bya bindi tuvuka turi byo, tuvuka turi abanyabyaha. Tuvuka dutandukanijwe n'Imana. Tuvuka dupfuye. Nyamara ibicumuro ni bya bindi dukora. Nyamara Yesu Kristo nyine urupfu twapfuye, urupfu dupfa ni uruterwa n'urwo ruhurirane kavukire, cyangwa se icyo mu Gatolika bita icyaha cy'inkomoko, ndetse n'ibyo twebwe dukora ubwacu. Ibyo byose bifatanyiriza hamwe kutuzika cyangwa se kudushyira mu rupfu.
ntabwo ari urupfu rwa rundi rubaho nyine rwa dusanzwe tuzi biriya rwita ibitotsi ntabwo ari urupfu rwa rundi abantu bajya gushyingura ababo cyangwa se abantu bapfa nyine bisanzwe hano mu isi urupfu rusange rwa rundi n'amatungo apfa rwa rundi n'inyamaswa zipfa ntabwo ari rwo rupfu Bibiliya ivuga namwe yarabazuye mwebwe abari bapfuye muzize ibicumuro n'ibyaha byanyu ibyo mwagenderagamo kera mukurikiza imigenzo y'iyi si mugakurikiza umwami utegeka ikirere umwami utegeka ikirere ikirere ni ijuru kabonye yuko mu by'ukuri mu by'Imana yaremye nta tubonamo ko ari ijuru n'isi ndetse n'inyanja cyangwa se amazi n'ibirimo ntabwo Imana yigeze irema kuzimu ukuzimu cyangwa aho Satani atuye ni ukuvuga ngo ni ibintu byazanywe n'icyaha icyaha kikimara kwinjira mu isi cyese kizana urupfu urwo rupfu rero umuntu wapfuye nyine aba ajya aho umuntu wapfuye aho abari aho abarizwa kitwa ikuzimu rero urabona yuko hari umutware utwara ikirere ubwo ni satani nawe twabonye yuko mu by'ukuri ubwami bw'imana n'ubwami bwa satani biregeranye cyane ndetse kugeza hahandi bibiliya murabizi kandi bavuga ngo umukene na nyamutunzi uko bavugana umwe ari hamwe undi ari ahandi bavuganaga umwe ari hamwe undi ari ahandi umwe ari mu muriro cyangwa se mu irimbukiro undi ari mu ijuru mu gituza cya Aburahamu Bibiliya niyo ibivuga ndetse tubona yuko mu by'ukuri ubundi ubwami bw'Imana ni hehe ubwami bw'Imana ni hehe umutima utarimo Imana umutima utaramaze kwakira Kristo uwo mutima ni wo kuzimu ubutuwemo na Satani n'abadayimoni be bose intambara yabaye bitira ko yabaye mu ijuru ni intambara yabaye Satani ashaka kwigarurira umuntu Kristo aramunesha amaze kumunesha amunesheshe amaraso ye amaze kumunesha Satani nyine aguma mu bwami bwe tubona yuko twabibonye mu byahishuwe 20 ko umunsi w'imperuka Satani n'ubundi azongera yisuganye ashake akangurira abantu kujya mu ntambara nyamara ikintu gitangaje umunsi w'amatangazo y'intambara bavuga ko intambara zije biriho bavuga n'abantu bavuga ko bari mu bwami bw'Imana cyangwa bajya mu bwami bw'Imana nyamara mu byahishuwe 20 twereka ko iyo ntambara ngo azakoranya abantu ngo bo ku isi yose ubangana n'umusenyi wo ku nyanja ngo bakwangirize kujya mu ntambara ngo hanyuma bazamuke bagote amahema y'abera umuriro uve mu ijuru ubatwike abera nta ntambara bahamagarwa kujyamo abera nta ntambara barimo nta niyo bahamagarwa kujyamo nta niyo bazajyamo bwa mbere intambara yarabaye Kristo anesha Satani bwa nyuma Satani yongera gushaka kugota amahema y'abera niyongera gushaka kwendereza abera umuriro uzava mu ijuru umutwike nabo bazaba ari kumwe ntabwo tubona uruhare rw'abera ingabo z'abera zirinzwe n'Imana ubwayo Imana irinda umukiranutsi Imana irinda uwizera nk'uko umuntu arinda imboni y'ijisho rye nk'uko Imana yari gushaka gukora ku mukiranutsi niho gushaka gukora mu jisho ry'Imana
abera rero baratuje. Mpora mbisubiramo, nkongera nkabisubiramo inshuro nyinshi, ahantu hose uzasanga hari intambara, hari imyiryane, babuze amahoro, bahora bifuza ibintu runaka, nubwo byaba byiza. Aho ngaho ntabwo ari mu bwami bw'Imana. Ubwami bw'Imana ntabwo bifuza. Ubwami bw'Imana baguwe neza bafite byose. Abari mu nzira ya Kristo nta kintu na kimwe bifuza. Abifuza ni abari mu nzira ya gihogera cyangwa se inzira ngari ijyana abantu kurimbuka. Kandi abicamo ni benshi. Ku murongo niwe mwuka ukorera mu batumvira. Niwe mwuka ukorera mu batumvira. Kandi natwe twese twahoze muri bo. Dukurikiza ibyo kamere zacu yacu yifuza kwifuza. Pawulo nyine agaragaza yuko tutaramenya Kristo, iyo tutaramenya Kristo natwe tuba turi muri icyo gice cy'abifuza, cy'abayoborwa na kamere yifuza. Tugakora ibyo kamere n'imitima byacu byishakira. Kandi ku bwa kavukire yacu twari abo kugirirwa umujinya nk'abandi bose. Kane, ariko Imana kuko ari umutunzi w'imbabazi yaduhinduranye bazima na Kristo. Ni igikorwa cyarangiye. Pawulo uvuga ibi ngibi yamaze imyaka myinshi cyane arwanya itorero, arenganya itorero, atemera Kristo. Ariko aho bimenyeye, yamenye yuko Imana itamuzuye cya gihe yabimenye, ahubwo Imana yabikoze kera, yatinze kubimenya. Ikibazo cy'abantu, Imana yakijije abantu bose. Muri aba ngaba Imana yazuye. Kubw'imbabazi zayo. Muri aba ngaba Imana yahinduriye bazima. Ikabahinduranya n'abazima na Kristo, n'abantu bose, nawe urimo. N'abandi bose birirwa biciraho iteka barimo. N'abandi bakora ibyaha ku buryo bugaragara nabo barimo. Imana yabahinduye bazima, ibahinduranya n'abazima na Kristo. Barabura ikintu gikomeye. Nicyo Pawulo yaje gusobanukirwa. Pawulo yarizeye. Igihe yahuraga na Kristo, yaravuze ngo urinde nka kwizera. Mbese iyo uhuye na Kristo, iyo ijwi ry'umwuka w'Imana rikugezeho, usubiza nka Pawulo cyangwa urakomeza ugahugira mu mafuti yawe, ugakomeza ugahugira mu gukiranuka kwawe. Pawulo arimo kurenganya itorero, ntabwo Pawulo yari azi ko arimo kurenganya itorero mu by'ukuri. Pawulo yari afite ishyaka rikomeye cyane, yari azi yuko arimo kurwanya abanzi b'Imana. Kuko nyine Pawulo yari umunyedini. Yari umufarisayo mu bandi. Ni ukuvuga ngo yari muri ba bandi b'imbere barwanirira amategeko ya Mose. Bavuga yuko Kristo yigereranya. Ba bandi birirwaga babwira ko Yesu ko ngo yica isabato. Ba bandi birirwaga batuka Yesu bavuga ko ngo asangira n'abanyabyaha ngo ndetse ngo ari inshuti y'abanyabyaha. Ariko Yesu ntabwo yigeze abihakana. Ni inshuti y'abanyabyaha nyine. Kuko babivuze nibwo yahise avuga ngo umwana w'umuntu cya gihe yari agiye kurara kwa Zakayo, nibwo yavuze ngo umwana w'umuntu yazanywe no gushaka no gukiza icyazimiye. Abihunze abanyabyaha, abihunze abo bita abanyabyaha, ubutumwa bafite ntabwo nzi ubwoko bwabo, kuko ntabwo ari ubutumwa bwiza. Ubutumwa bwiza bubwirwa abanyabyaha kugira ngo abanyabyaha bagire gute bihane. Abafite ubutumwa butabwirwa abanyabyaha babwirwa abakiranutsi, ubwo butumwa ni ubutumwa ntaza bukomoka. Ariko ni ugukiranuka kwabo, ni ugukiranuka kw'uguhimbano. Kuko nta ukiranuka n'umwe, Kristo ni ukiranuka, niwe waduhindukiye gukiranuka rero. Iyo umwizeye aba aguhindukiye gukiranuka, aguhindukira gukiranuka, ukabaho ukiranuka atari uko ukiranuka, ahubwo Kristo agakiranukira muri wowe.
ariko kuko ariko Imana kuko ari umutunzi imbabazi yaduhinduranye bazima na Kristo kubwo urukundo rwinshi yadukunze ubwo twari dupfuye tuzize ibicumuro byacu entreprenante avuga ngo ubuntu nibwo bwabakishije nuko tuzurana nawe mbese twarazutse mbese warazutse mbese wizera yuko wazutse cyangwa utegereje umuzuko w'abapfuye ugupfa kuguko k'umubiri umubiri ntabwo uzazuka nshuti yanjye ntabwo umubiri uzazuka utazuwe na Kristo uw'Imana itazuye wimuzurane na Kristo ngo yizere icyo ngicyo nuvuga ngo abarimbutse aguma mu rupfu ngo kuko ngo kubwo urukundo rwinshi yadukunze ubwo twari dupfuye tuzize ibicumuro byacu ubuntu nibwo bwabakijije nuko ituzurana nawe itwicaranya nawe mu ijuru mu buryo bw'umwuka umuntu w'umwuka umuntu w'umwuka ishusho y'Imana wa wundi Imana yemye ku ishusho yaryo yayo ku ishusho ryayo nuvuga ngo uwo nguwo Imana yaramuzuye ni nawe wari warapfuye kubera ibyaha Imana yaramuzuye imwicazanya na Kristo mu ijuru mu buryo bw'umwuka iyo mvuze ngo turi mu bwami bw'Imana iyo mvuze ngo twimanye na Kristo mu bwami bw'Imana ntabwo ari byo mba ndimo guhimba niyo nyigisho ya Bibiliya iyo mvuze ko Satani yatsinzwe aboshye abohere mu bwami bwe nyine abohere kuzimu ntabwo ari byo mba ndimo guhimba abakirwana na Satani ni abataramenya yuko Yesu Kristo yanesheje Satani abakirwana n'ibyaha ni abatarasobanukirwa ngo bamenye neza yuko Kristo yerekaniwe kumaraho imirimo yose ya Satani kandi n'ibyaha mu rwambiro rwa Yohana ariko nta gakiza kari rusange buri muntu wese yakira agakiza ku giti cye buri muntu wese yizera ku giti cye Imana yadukijije muri rusange yadukijije twese hatavuyemo n'umwe Imana yadukijije twese hatavuyemo n'umwe kimwe nuko icyaha kije twese cyaratwishe hatavuyemo icyasiga n'umwe n'Imana yajya kutuzura tuzuye twese ariko tuzura ku bw'ubuntu bwayo n'imbabazi zayo n'urukundo rwayo ariko abapagani bitirira Kristo birirwa bigisha yuko ngo imbabazi z'Imana zizarangira ntabwo imbabazi z'Imana zirangira n'umunsi umwe iyo wanze kwizera urarimbuka ariko ntabwo uburimbuwe n'uko imbabazi z'Imana zarangiye iyo wanze kwizera urarimbuka n'ubwo waba udakora ibyaha kuko abarimbuka ntabwo bazarimbuka ari abakora ibyaha kuko ibyaha byose Kristo yarabyishyuye Kristo yaraje yishyura igitambo cye atanga igitambo cye amaraso ye atwezaho ibyaha byakozwe kera ibikorwa n'ibizakorwa amaraso ya Yesu cyo ngicyo yarakirangije nyamara abakibikora uyu munsi wa none nta kindi kibibatera babiterwa n'umutima utizera baba ndiba bikora ngo kusaba imbabazi ntabwo imbabazi zikuraho ibyaha igikuraho ibyaha ni amaraso ya Yesu kandi iyo ukomeje gukora ibyaha nkana waramaze kumenya ukuri nuvuga ngo wowe ubwawe uba wanze imbabazi z'Imana uba wanze imbabazi z'Imana nta kindi rero ugomba gutegereza uretse gucirwaho iteka ubuciriweho iteka kubera ko wanze kwizera Yesu Kristo. Yatuzuranye nawe itwicaranya nawe mu ijuru mu buryo bw'umwuka. Turi muri Kristo Yesu. Nta muntu wagera mu ijuru kubera gukurikiza amategeko. Nta muntu wagera mu ijuru kubera uko
akiranuka gukiranuka kwe nta muntu wagezwa mu ijuru n'indi nzira yariyo yose uko yabimeze kose kugera mu ijuru tugezwamo na Kristo ni Kristo wenyine kugira ngo mu bihe bizaza azerekane ubutunzi bw'ubuntu bwayo buhebuje byose itugirira neza muri Kristo Yesu mwakijijwe n'ubuntu kubwo kwizera abarwanya inyigisho y'ubuntu Paul yavuze amagambo akomeye ngo baba bitandukanije na Kristo baba batandukanijwe na Kristo baba baguye baba barimbutse mwakijijwe n'ubuntu bwo kwizera ntibyavuye kuri mwe ahubwo ni impano y'Imana ntabwo ari ingororano ntabwo ari igihembo babandi ngo bakorere Imana ngo kugira ngo bazahembwe mu byo mwahembwa mwahembwa kubaho neza mu isi mwahembwa kubaho mu isi mutagerwaho n'ingaruka z'ibyaha ariko ntabwo muzahembwa ubugingo buhoraho ingororano zanyu muzazibona mukiri mu isi ntabwo ubugingo buhoraho ari ingororano ahubwo ubugingo buhoraho ni impano y'Imana ntibyavuye no ku mirimo kugira ngo hatagira umuntu wirarira ya mirimo yose ubirwa babwira ngo imirimo ngo izabazwa ngo mu ijuru ngo bazayi ngo imirimo ngo izaza mu rubanza yego izaza mu rubanza ariko nta numwe uzinja mu bwami bw'Imana naramuka asanzwe atanditswe mu gitabo cy'umwana w'intama kandi mu gitabo cy'umwana w'intama ntabwo handikwamo abantu kubera imirimo handikwamo abizeye uwo Kristo abizeye Yesu Kristo gusa abishinkije ku gitambo cya Kristo imirimo ni myiza mu isi ndetse no mu ijuru birazwi iyo ubikoze biramenyekana iyo ukoze neza no mu ijuru baba babizi ko wakoze neza ndetse birandikwa ariko tubona mu byahishuwe igice cya 20 hari niba ntibeshye baravuga ngo ibitabo birabumburwa n'ikindi gitabo kirabumburwa cya gitabo cy'umwana w'intama tubona nanone mu byahishuwe igice cya 13 ku murongo wa 8 ngo abantu bose batanditse muri icyo gitabo cy'umwana w'intama watambwe kukinwa ku isi bazayiramya baramya Satani hari abantu badukora ibyaha nyamara baramya Satani hari abantu basenga cyane nyamara baramya Satani abatizera abatemera imbabazi z'ubuntu abatemera ubuntu bw'Imana bakigisha abantu yuko hari ibintu umuntu yakora hari ukuntu umuntu hari ibintu umuntu yareka kurya hari ibintu umuntu yareka kwambara hari ukuntu umuntu yakwitwara ngo kugira ngo yemerwe mu bwami bw'Imana ubuteye umugongo ubwami bw'Imana ntibyavuye no ku mirimo kugira ngo hatagira umuntu wirarira kuko turabo yaremye ituremeye imirimo myiza muri Kristo Yesu nigeze kuvuga ko mu ubundi busanzwe uko tumeze ku isi miliyari zirindwi ubu ngubu sinarenga hafi miliyari 8 kuko muri 30 bishobora kuba byamaze kugera muri miliyari 9 harapasiteri maze iminsi mbona bigisha yuko ngo hari gahunda ku isi yo kwica miliyari nyinshi cyane uhagasigara miliyari imwe ndetse hari n'uwo nawo umenya avuga ngo hari gahunda ya Illuminati cyangwa se nk'ibyo ngibyo hari amashyirahamwe abantu bagenda bashinga y'iterabwoba gusa yo kugira ngo abantu abanyabwoba nyine barusheho kugira ubwoba abatizera barusheho kugira ubwoba kuko Bibiliya nyine yarabivuze ngo nta mahoro umunyabyaha rero abanyabyaha batigeze bizera bakomeje guterwa ubwoba muri izo nyigisho zivuga yuko ngo inkingo zigamije kugabanya abantu ndetse ngo na nyuma y'ahangaha hari n'ibindi bizaza ku buryo ngo ku isi hashobora kuzasigara abantu batagera no kuri miliyari hashobora gusigara 500,000 miliyoni 500,000 ni ukuvuga ngo ibyo ngibyo nta kindi bigamije ni ukugira ngo abantu barusheho kugira ubwoba erega
ntabwo ubwoba n'iterabwoba ari kimwe mu ntwaro umwuka wera akoresha kugira ngo umuntu ahinduke. Oya, umwuka wera avuga yoroheje, umwuka wera asanga umuntu akamwongorera, akamubwira, akamusobanurira, akizera cyangwa ntiyizere. Niko ni uburenganzira bwawe, ntabwo bufatira umwanzuro. Ariko ziriya nyigisho ziba zivuga iby'impfu, Kristo we avuga iby'intambara, avuze ngo muzumva intambara. Ni ukumva nyine, tuzumva iby'intambara, turabyumva, yenda turanabibona, ariko biba biri kure yacu. Abera, abakiranutsi, abakiriye Kristo mu mitima yabo, ibyo ngibyo babyumva nyine nk'ababyumva. Barabyumva kuko duturanye nabyo, duturanye n'abatizera, birirwa babivuga, turabumva. Ndetse aravuga ngo, kandi muzumva impuha z'intambara. Hari n'ibivugwa ari impuha. Impuha ntabwo ziba mu nzira ijya mu ijuru. Impuha, ubwoba, ibyo ngibyo byose biri mu nzira y'abarimbuka. Nyamara igitangaje, abirirwa batera ubwoba bahabura abantu, bababuza kwikingiza, bababuza gufata urukingo rwa COVID, bababuza kurya, bababuza kunywa, bababuza kubaho neza mu isi, ngo bazabaho neza mu ijuru. Abo ngabo, iyo turufu yo gutera ubwoba, ntabwo ishobora gutuma abantu bakizwa. N'uwakijwe kubera ubwoba, azahura n'amagambo aba mu byahishwe avuga ngo, kubera yuko abanyabwoba n'abatizera, umugabane wabo ni mu nyanja yaka umuriro n'amazuku, ni mu irimbukiro. Nyamara abantu benshi barimo barakizwa ngo kubera ubwoba, kubera ko byagenze gutya ngo ndakijijwe, ukareka inzoga. Ntabwo kureka inzoga ukijijwe rwose, ntawe bihuriye. Rero aravuga ngo, kuko turi abo yaremye ituremeye imirimo myiza muri Kristo Yesu. Navuze yuko Imana, twebwe turavuka, Imana yaremye Adamu gusa, twebwe turavuka. Nyamara abavuka ni abantu b'umubiri, ni abangaba bavuka batandukanijwe n'Imana. Abantu bambaye umubiri uyu nguyu tubona, uyu nguyu upfa, uyu nguyu ubora, uyu nguyu utazazuka. Nyamara abirwa babeshya ngo bazazuka, ngo muzabona banyu ku munsi w'imperuka. Ntawe muzabona. Abangaba twebwe abangaba tubona mu buryo buri fizike, abangaba bakora babeshwaho n'ibiryo no kunywa, abangaba baryama, abangaba bababara, abangaba bishima, abangaba nyine iyi mibiri twambaye, ni ukuvuga ngo iyi mibiri ntabwo yaremye. Iyi ngiyi ikomoka kuri Adamu, nuko uko bimeze. Imana yaremye Adamu, twebwe turavuka, Adamu aratubyara, nyine Imana yamushyizemo ubushobozi bwo kubyara. Hanyuma ariko muri Kristo Yesu, Imana yaraturemye. Ubwoko bw'Imana, Imana yaturemye, bu yaraturemye. Sibyo? Ngo kuko turi abo yaremye, ituremeye imirimo myiza muri Kristo Yesu. Abatari muri Kristo Yesu ntabwo baremye, ntabwo Imana ibazi, ntabwo babyawe n'Imana. Muri Kristo Yesu niho Imana yongeye kuturemera. Nk'uko abantu b'umubiri nyine ni uko, muri Kristo Yesu niho Imana yashyize ubushobozi bwo gukomokwamo. Muri Kristo Yesu niho hakomoka urubyaro rw'Imana. Muri Adamu hari harimo ubushobozi bwo kubyara, bwo gukomokwamo n'abantu b'umubiri babandi, ibyabo birangira bikarangirira mu gituro. Niko bimeze. Ntabwo ibyacu birangira abaremewe muri Kristo Yesu. Ntabwo ibyacu birangira. Ntabwo twiteze ko igihe runaka umuntu ngo agenda, umuntu agiye bakajya kumukingura ngo aratashye. Ntabwo iwacu wa twese ntabwo ari hariya.
iwacu ni mu ijuru. Iwacu ni mu ijuru, iwacu ni mu ijuru, ntabwo iwacu ari mu gituro. Nta n'ubwoba bwa rura rupfu dufite, kuko ntabwo tugipfa. Kuko Kristo ntagipfa, natwe rero ntabwo tugipfa. Kuko turaba yaremye iturembeye imirimo myiza muri Kristo Yesu. Imirimo myiza ikorerwa muri Kristo Yesu. Imirimo myiza ikorwa n'abari muri Kristo Yesu. Nta imirimo myiza yakorwa n'abantu bagikora ibyaha, n'abantu bakiri muri kamere, n'abantu bakiyoborwa na kamere, ni ukuvuga ngo iyo mirimo mu by'ukuri ni ugukiranirwa. Iyo mirimo ni ubushwambagara, iyo mirimo ntabwo yemerwa mu maso y'Imana. Iyo mirimo gukiranuka k'umuntu nyine ni ugusuzugura ahubwo gukiranuka kw'Imana. Umuntu ugerageza gukiranuka mu mubiri, umuntu ugerageza gukiranuka atizeye, akigisha inyigisho z'imirimo zo gukizwa n'imirimo no gukizwa n'ibyo umuntu akora. Reka nkubwire, gukizwa ibyo umuntu arya n'ibyo atarya. Reka nkubwire iz'ukuri, uwo muntu abasuzuguye gukiranuka kw'Imana kandi ni akaga kuri we. Iyo Imana yiteguriye kera kugira ngo tuyigenderemo imirimo myiza, tubona mu Bakorinto igice cya kabiri cya 12 umurongo wa 11 aravuga ngo, ariko ibyo byose uwo mwuka umwe niwe ubikorera muri bo, agabira umuntu wese uko ashaka. Ni ukuvuga ngo umwuka w'Imana abari muri Kristo Yesu niwe ukora imirimo muri twebwe, ntabwo ari twebwe duhibibikana. Uzumva bakubwira ngo shyiramo agatege ngo rwose ngo kora cyane, usanga abantu baranakora binuba, ntacyo bimaze. Umuntu ananirwe abure kuruhuka ngo azahembwe, abakorera ibihembo. Bibiliya ivuga yeruye ikavuga ngo ibihembo by'ibyaha ni urupfu. Umuntu w'umubiri nta kindi kintu akora mu by'ukuri, kuko mu mubiri nta cyiza kibamo, ubibira mu mubiri azasarura kubora. Biri mu Bagalatiya igice cya 6 umurongo wa 8 ngo ubibira mu mubiri, ubibira umubiri we muri uwo mubiri azasaruramo kubora, ariko ubibira umwuka muri uwo mwuka azasaruramo ubugingo buhoraho. Babandi bigishiriza ibintu by'umubiri, inyigisho z'umubiri, ibyo kwisiga, ibyo kurya, ibyo kunywa, ibyo kwambara, n'ibindi byose bijyanye n'umubiri, n'ibindi byose bijyanye n'ubuzima bwa hano mu isi. Abo ngabo batandukanijwe n'iby'umwuka. Abo ngabo batandukanijwe n'iby'umwuka. Dukwiriye gutandukanya umuntu w'umubiri n'uwo mwuka. Uzasanga abantu bari muri kote cyangwa se mu ruhande rw'umuntu w'umubiri, ndetse bigisha iby'umubiri, babaho nk'abantu b'umubiri. Usanga ibyiringiro byabo byose biri kuvuga ngo umuntu w'umubiri ngo azahindurwa, umuntu w'umubiri ngo azazuka, umuntu w'umubiri. Usanga ibintu byabo byose babishyira mu mubiri, nyamara si byo. Umuntu w'umubiri, ibikorwa mu mubiri byose birangira bibaye kubora. N'uwo mubiri ubwawo uzabora. Ngo ubibira umubiri we muri uwo mubiri azasaruramo kubora, ariko ubibira umwuka muri uwo mwuka azasaruramo ubugingo buhoraho. Ni ukuvuga ngo uzasanga abantu bareka ibyo kurya, bareka ibintu runaka ngo kubera ko ngo umwuka w'Imana atuye muri iyo mibiri. Ntabwo ari byo. Ntabwo umwuka w'Imana atuye mu mibiri. Mu mibiri ipfa, oya. Umwuka w'Imana atuye mu muntu w'umwuka, wa wundi udapfa. Tubona mu rwambi rw'Abakorinto igice cya 2:12 avuga ngo, ariko twebweho ntitwahawe ku mwuka w'iyi si, ahubwo twahawe uwo mwuka uva ku Mana kugira ngo tumenye ibyo Imana yaduhereye ubuntu muri Kristo Yesu. Ibyo twaboneye ubuntu byose twabiboneye muri Kristo Yesu. Ah
tubona ko icyaha mu byukuri ubundi icyaha ntabwo ari ibi ngibi dukora ntabwo ari ibi ngibi abantu bajya hari imbere bakavuga ngo twagize gutya twagize gutya twagize gutya ugasanga rimwe na rimwe umuntu avuga ko akihana icyaha muri bibiri yakoze icyaha muri bibiri hanyuma icyo cyo ni igicumu ntabwo ari icyaha ugasanga umuntu yakoze yacumuye muri bibiri hanyuma mu bibiri na cumi akakira agakiza agahora akihana buri munsi akakihana agahora mu mutima umucira w'iteka mu by'ukuri biriya ni ikimenyetso kigaragaza ko utigeze ubabarirwa gucirwa kwicira w'iteka ubwawe kuba umutima w'urwo ugucira w'iteka ntabwo ari byo kuko Imana yatubabariye yatubabariye kera cyane ahubwo kuba warahindukiye ukongera ugasubira mu byaha kandi nuko wari utaramenya niba warabisubiyemo kubera kubwo kutamenya ufite amahirwe menshi yuko wakwihana Imana ikakubabarira ariko niba ubisubiramo waramaze kumenya ukuri ukabisubiramo ubigambiriye uzi neza ibyo urimo gukora ibyo ari byo nta kindi gitambo cy'ibyaha kiba gihari uretse gutegerezanya ubwoba gucirwaho iteka kurimbuka mu Rwanda rwa 517 bavuga ngo gukiranirwa kose ni icyaha nyamara hariho icyaha kiticisha icyo cyaha kiticisha nyine ni icyaha kitari cyo gutuka umwuka wera ni icyaha wakoze utakigambiriye nibyo byitwa ibicumuro nyine ni uvuga ngo ni icyaha ukoze utagize gute utakitumye ariko icyaha ukoze wamaramaje mu mutima wawe ubizi neza yuko ari icyaha urimo gukora icyo ngicyo nta gitambo gihari ntibagakubeshye birirwa babarira amafaranga mwakoze ibyaha mubizi neza bakirwa babarira amafaranga ngo barabasabira Imana imbabazi ntabwo ibyaha bikurwaho n'imbabazi no gusaba imbabazi hoya ibyaha bikurwaho n'amaraso ya Yesu kandi iyo ukoze icyaha ukigambiriye ubizi neza ibyo urimo gukora ni ukuvuga ngo uba wazi imbabazi z'Imana nta kindi ugomba gutegereza uretse kurimbuka ariko nyine twibuke aho twatangiriye mu Efeso 4 Imana yaduhinduranye bazima na Kristo abahinduranywe bazima na Kristo rero ntabwo baba bagikugendera mu byaha ntabwo bakigendera muri ibyo mu byaha hoya kuko bayoborwa n'umwuka bayoborwa n'umwuka wera twapfanye na Kristo tuzukana nawe ndetse twicanye nawe mu ijuru mu buryo bw'umwuka urwanda kabiri rw'abakorinto 5:19 bavuga ngo kuko muri Kristo arimo Imana yiyungiye n'abari mu isi ntiyabicyobaraho ibicumuro byabo kandi noneho yatubikije ijambo ry'umwuzu muri Kristo Yesu Imana yamaze kwiyunga natwe abatiyumvamo uko kwiyunga n'Imana abakiyibona kure y'Imana nabanze kwizera cyangwa se nabatizera reka dukomeze twishimire uko kwiyunga n'Imana kandi n'Imana yabikoze ntabwo twe twabikoze ntabwo twigeze tujya gusaba imbabazi Imana hoya Imana yagambiriye kudukiza iradukiza dukiza muri Kristo Yesu ni igikorwa cyarangiye ntabwo ari igikorwa kizabaho ku munsi w'imperuka ku munsi w'imperuka ni ukurangiza urubanza ni ugukata urubanza abanze kwizera bazarimbuka ariko abizeye bari muri Kristo Yesu bari mu bwami bw'Imana bari mu bwami bw'Imana ntabwo bategereje ubwami bw'Imana iyo wizeye ubuvuye kwa Satani ugiye kwa Kristo abakiri mu ntambara na Satani rero nibakomeze bagerageze bahanyanyaze ariko bazarimbukira kwa Satani kuko Kristo yamaze kunisha Satani nahawe kumenya yuko